Aha, ubu se Damasi ko yigize ngo arazinduka, ari hehe? Ubu ari hehe? Boga, ni uburo bwese. Noneho ndabona wagize vuba. Ntabwo nari kongera kugutinza nka cya gihe, mwana. Cyakoza cyo sinduzi warangije se? Reka njye nasoje, ni ukugenda. Have se utaza kwibagirwa gahunda dufitanye. Hajya ubwo niyihera. Unyumvire ikibazo cy'ab'isi aka kanya rero, uragiye wibagirwa ibenya ryanjye wariye. Ah, ndibutse, harya nakwemereye kuzagutiza inkweto. Oya, ubwo nagize ngo hari uwabikuvugiye. Ariko sha Dama, tuvugishije ukuri urakenye. Hanyuma se ninjye uteze ibisokozo byavunitse amagurura? Iby'ibisokozo se bije mute? You think say they wise? Bijemo nk'uko ubukene bwanjye ubuzanyemo. Ubu se aka kantu kavunitseho niko katuma nkijugunyara? Hanyuma se njye aka kantu kacitse kuri izi nkweto niko katuma nzijugura? Apostle, we hear of this. Ibyo ntacyo, reka tubyihorere wana. Cyane, tubyihorere bitadukerereza. Ubundi se Dama, ko nduzi koko wabunuje mu makote, bimeze bite? Ii, uyu munsi nambaye ikote ryonyine, ntabwo nshaka ko uniza inkweto. Hanyuma se urashaka ko ngutiza iki? Boga, ikintu ushaka ko untiza, You be mumu. ushaka ko uniza ishati, kubera yuko ubwo mperuka kugutira inkweto twagiye duserera mu nzira ngo ndimo ndagenda nzikuba. Byari byo ariko. Nuko rero ntiza ishati niyo itari bugire ikibazo. Ok, tugende wambara urebe bigukwiye. Reba inkwira se ko ndi burebe inziza. God have mercy upon us. Jya kwinanura kwa sosha, winyinanurira mu ishati utayica mu maho. Ase Boga, uretse kugorana wowe, urabona iyi shati yoroshye ku buryo yahita icika mu maso? Mbese ubundi ko nduzi werurutse mu maso, byagenze gute? Urabona nerurutse cyane. She what? Ni ukweruruka cyane se ko nduzi wagira ngo wisize ubugari? Ese wandebeye ka gikotori, Boga? Nakubwira ngo uri umukene, ngaho ngo nayanjye. Have se kandi winyurira kuri rukotori ugiye kuma. Reka nkuzanire wisige. Sana ahubwo bangukana. You think say they wise? Boga, gira vuba tugende mazi. Cyakora cyo ndabona agashati kanjye ari keza. Avisha Bogari, ntugakine. Ubu si riroza wagira ngo ntorotse gereza, ni ryiza kugira. What? Ah, tangira uyisebye. Oya, nawe itangira uyishime nk'aho ari ubwo bwa mbere uyibonye. Boga, uhagaze ureba iki se? Ariko ubundi abantu murasetse. Ubu urarebye uravuga ngo reka igishati cya Bogare ngitere ivumbi ryose ryo mu muhanda. Apostle, we hear of this. Rebera nk'iri vumbi ryose. Jesus! Jesus is Lord. Kuno nakumiro nagatirana. Boga, ugiye kongera userereze nk'ejo bundi. Nakubwiraga kudatumurira ishati yanjye. You be mumu. Sawa, ntabwo bisubira. Kize ko nduzi cyambaye amaroza nk'igiturutse gereza. You think say they wise? You are a mumu man. Boga, sinakubwira uru rushati wampaye. Rukuremo. Sawa, ntarebe, ngwino tugende. Karafure, bimeze bite se? Sawa ni sawa. Wowe bimeze bite se? Ewana, nanjye ni iby'akazi tu. Umuyobozi ntaraza? Wapi, ntabwo yari yaza. Ariko nubwo ataraza, turaba tumutegereje. Cyane rwose. Ih, turamutegereza. None se ko dushaka akazi? Ariko tukiri muri ibyo, waguze agashati keza. Hoya, ntabwo ari keza cyane rwose. Urebye ni keza da. Ako gashobora kuba kanahenda. Aka ntabwo gahenda cyane. Ugira ngo se ujyanye icyatanu kwa murokore ntiwakabona? Ngo icyangahe? Nako icyarindwi. Sawa, icyarindwi kwa murokore uzagende bakiguhe. Siboga, wagiye wiha akabanga. Akabanga ndakiha urimo usebereza ibyanjye, kuramo wowe. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo God have kogosha mercy ingagi. upon us. Uzi icyo navuga? Hoga, cyakoze uri nyirabuhere. Ugize ngo? Uri nyirabuhere wana. Okay, nimba ndi nyirabuheri, subiza amavuta yanjye utegereze boss ufite umwere. Hari aho ugera. Dore sasa.